cyane karaje kanyicara iruhande kanyitegereza kakatavuga ndagasembura turibwirana mbega umwana we yaje gukomeza duhuza urugwiro aho ngiye kakangurikira najya kuryamana ko kagata nyuma y'iminsi irindwi kabikora kamenye ko ngiye gutaha kama gafoto kati ujye unyibukiraho ndagukunda Shina nibaza kuri uwo mwana w'umugisha ariko kuvuga nikonyeye kubonana akabaye iriza makuru yanjye nanjye nkabaye iriza yo kugira ngo mubone nyuma y'imyaka cumi n'umwe habaye igitangaza Ushimira Imana isi
munyoruse uzababera byose nifuza mwena wanyu tuzatana ijuru nicyo kintu cy'ingenzi kuruta ibindi nabifuriza Hey! Sabe o que tá para o time dele, é a hora da hora de tirar ali.